Koro ibirenge kukubwira nubikata mu kiganiro. Eh sindikata. Nubigira ngo mbikate ndabikata. Tuzaserera. Oya ntabyo nkata. None se koro wowe ubwa uri kubaza icyo kibazo? Yego. Sinakwitumiye kuri bugingo. Mm. Akubwira ngo uzabwire bugingo aze tuvugane. Yaraje. Hakoreshejwe nimero ya hano Uganda ihamagara umuvugizi w'itorero ADEPR mu Rwanda ntago yayifataga. Noneho biba ngombwa ko afata nimero yo mu Rwanda baramwisobanura bamubwira yuko bari Nyabugogo bakeneye kuza kumuha raporo y'imyaka iciye muri itatu bamaze bariho batereranwa cyangwa se basikaraguringa mu bibazo by'iri torero rya ADEPR PCIU. Ijambo iyo ngiye kuyiririmba kubera ko jyewe ubwanjye tuvugana na muhaye ukwezi kumwe kuko ataba akivugwa mu itorero rya ADEPR PCIU. Ndahari gatanu kuri gatanu umuntu wese muzifuza inkuru za Pastor Mutesi na Pastor Claude ubu ngubu zibaye zijye ku ruhande tugiye kuri ADEPR PCIU. Tugaruka muri story zitandukanye nitwa Patrick the Entertainer, yitwa X Nation, yitwa Ikaze TV Rwanda, tuba tuguha ikaze. Afite akazina keza. Uba Ikaze TV tuguha ikaze. Bita wumva bisawundinga neza cyane. Tuguha ikaze TV mu Rwanda. Ikaze TV Rwanda. Ikaze TV Rwanda. Tuguha ikaze mu Rwanda kandi wowe dukurikirana ibintu bicyo bitandukanye. Umeze neza n'amahoro? Meze neza. Kombo na usana ukonje mukuntu naswaga. Aya nta kibazo. Yagiye akenshi iyo bibura tugiye mu nkuru z'ubutabera rukuntu mu butabera nyine ho haba hakora ingingo iyi n'iyi na bosansi ziba zirimo bisaba ko umuntu wenda agira atansiyo. Yego. Yitwa Yongwe, kadere kwa Yongwe. Apotre Yongwe yarafungurwaga nyuma y'amezi yagagira kuri atanu afungiye imageragere. Pastor Claude n'umwe mu bantu bavuzwe mu kumufungisha gusa wabonaga na fakti bifite ari romaze wabyakiriye gute? Ni showbiz nyine ni showbiz. Abantu bagira ngo bivugire iryo zina kugira ngo ifoto bayizane bayikwege. Ya Pastor Claude bayikwege ngo yafungishe iyo ngwe. Ubuse koko nige muntu watangiye urugamba rwa mbere rwo kugira ngo Yongwe dushaka uburyo yabona ubuyagira ubwunganizi mu by'amategeko hanyuma yaho bigeze hagati bisa n'ibigize bigaragara ko famiye ye ibyigiramo nkabo nyirizina. Ikindi ikintu kizima nakuri mageragere cyatuma nta kiganiro nakuri mageragere cyama ibihumbi ijana nashyira ku ikaze TV ngo kimpe ibihumbi ijana yewe n'ibihumbi mirongo itanu n'icyabima kuko kujya imageragere nawe ibihumbi mirongo itatu urumva kuva Bugesera aho ntuye Nyamata mageragere kuko urumva hari abantu nafashe i Kigali tujya mageragere tuva mageragere turagaruka tugiye gufata Yongwe nawe ibihumbi mirongo ingahe nawe mirongo itatu litiro zingahe bo ubwo surumva nawe itatu bitanu da itatu bitanu kuko iyo ugiye ahantu nkahariya mu misozi ugomba kugira ubwo urumva nta kiganiro kishobora kumpa ayo mafaranga urumva cyama amadolari nk'icumi urumva icyage amenshi cyampaye ntabwo kirarenza ikiganiro nakoze imageragere nta cyampaye amadolari icumi urumva none si ubwo koko ntamageragere urumva gucyanjyano cyari bari iki si Ikaze TV yanjyanye imageragere kuko nta kiganiro cy'ibihumbi cumi na bitanu nabonyeyo najyanyweyo n'umutima mwiza njyana imodoka kugira ngo babone kapotire imodoka zaje kumufata urabyumva neza twari imodoka yari yazanywe n'uwahoze ari manager wa Yongwe TV nanjye na Gentil Gedeo ngira ngo ni nawe uyoboye Yongwe TV ubu ngubu na Gasaro TV
nizo modoka zari zihari urumva none subwo koko gahona umbwira najyanye umutima w'urukundo njya kumwakira ndahamagara ndabazatuje tuvuga turavuganje gufatuje gufata potre yongwe mwihangane systeme ntirakunda murariko birakunda muramucyura kuko n'umundi ari kuwe so urumva rero yongwe giye ntabwo mu tegereza igihe kinini kugira systeme igiye garuke kwa sambiri twari twahageze kare twageze sambiri tuva saa 7 n'igice atari urukundo wabonge wakasimodoka watashye cyane rwose urumva rero yongwe nta kibazo gifitanye nawe nta nicyo nigeze ngirana nawe ni bya showbiz twibageze kwibera muri showbiz nyuma yaho rero bigenda neza icyo mwifuriza ni umugisha w'Imana kugira ngo ubagarutse hanze Imana imwiyereke kandi ikomeze kubana nawe yamurindiye muri mageragere ikomeze yamurindiye mageragere ikabana nawe mu rubanza no mwisoma ry'urubanza Imana ikabana nawe ikomeze imwiyereke nicyo mwifuriza yakubwiye iki uretse ibyo kuri kamera itari agisohoka yakubwiye iki namubwiye ngo frustration yo gusohoka mwifuriza ineza yo gusohoka aravuga ngo wow aravuga ngo Imana ibahe umugisha kuza kunyakira so urumva rero nibyo yambwiye utekereza iki niyo mpamvu abantu bakomeza kubagonganisha abantu bakunda amatiko uzi ko abantu batagikunda ijambo ry'Imana ubundamutse ngiye kuri kamera nkabwiriza prensa agatera kamera nkafata abira ntibabireba ariko uje ugatwikunda ariko mbabwiye ngo Pastor Claude yarwanye na Patrick wa Ex Nation sha ibyo rwose babireba barahurura amukuye iryinyo urumva ibyo nibyo bashaka rero ntabwo ari byo ntabwo ari byo abo bose reka tubabwire ngo mwisi no mwijuru Imana ifite PS wari ukomeje gukira misa mbyuka neza cyane ndabyuka wowe na Sarongo nande igihe mwafatizaga amafaranga yo gushaka umwavoka agifungwa wowe yari wowe na Sarongo nande ni umuntu wo hanze wa mugani bitangira icyo gihe batangiye kuvuga ko mufungishije nyuma yo gushaka amafaranga ubwo umuntu wagiye guteranya amafaranga kugira ngo afashe umuntu agiye guhita noneho anamufungisha nyine urumva abantu ni abantu batekereza ibyabo abantu bakora bavuga ibyo bashatse ariko njyewe nayongwe rwose nta kibazo dufitanye habe namba yongwe ni umuntu w'umugabo urumva iyo umuntu afunze abantu bamushyira ibigambo bamwe bakagera bavuga ngo rero wari hanze gageze hanze n'umuntu w'umugabo kandi azirebera ukuri kandi anafunze arambwira agati ko mutasura abapasiteri babwire basure ntibasura ibintu nk'ibyo ndanabasinsa aho ibyo tubyihorera ntabwo bigiye kubitangaza ko namusuye cyangwa ntamusuye hari umwe banze bumve kuba yarambwiye ngo ko tutamusura ni uko mwabonanye abantu babyumva uko twabonanye yego byagenze nanone bahise bumva harimo ukora kwa yongwe nyawe ni wagiye wakwirakwiza ibyo bintu amani ni wagiye ukwirakwiza ibyo bintu amani nesinekereza ko wamenyenye na yongwe amani bataranamenyenye na hari kucyari byazanaga niyo yashaka amani muri game ariko amani twamuhamagara buriya nta kibazo bavuga ni agira icyo bivuga amani buriya ntabwo yatu na arakotoye amani rwose buriya ntitwamuhamagara akwiye no kugusaba imbabazi niko ntekereza akadusangiza urumva akadusangiza kuri gahunda amani kunekeza ko niwe muntu rwose watangiye avuga ko bitameze neza ari wowe wabigizemo uruhare rwose ati ndabihamya cyane Yesu amani amahoro amahoro amani Yesu nashimye amen umeze ute se meze neza aposo yafunguwe akubatiza wabaye pasiteri ntabwo turabonana ndi mu kiganiro ni amahoro y'imana nshuti y'umusaraba abantu baribaza bati
Pastor Claude na Amani kuri ku rukiko kibagabaga rwo rubanze kiko rwibaze rwa Gasabo habaye akantu katari keza. Amani yabaye nka Petero warwaniga ku rukiko kibagabaga. Yabaye nka Petero? Amani baragira bati Amani yabaye nka Petero warwaniga Yesu. Yandi magambo we wari Petero wote kugeranye nka Petero hanyuma Yesu tumugereranye nka Yongwe. Bakibaza bati uwitwa Simba ariko aho ngaho kandi Petero ari Petero si we wagambanyera. Oya agambanye Yuda. Nanyize ngo avaho nikiriza ngo yigo ntazi ibyo ari byo. Urumva? Hanyuma witwa Seba wari umukozi wa Yongwe TV ajya kuri 3D TV aratangaza ati yo Amani mwabonye arwana Pastor Claude atongana yibye kamera ubu yaranagiye yavuye kuri Yongwe TV nakiri umukozi wa Yongwe TV. Uyo mukasanze utakiri umukozi wa Yongwe TV yaragusize uri umukozi urabyakiruta. Njewe se urasubira mu kazi uravuga ngo boss narakuze ndabona. Da icyambere upatakoro karame kamere ko cyaruvuzeho twashwanye ntago uko umugabo aguye ariko bya bibora byangirika ko na uci umugani kumago kanye nguci mu gasako urumva yego yego kandi buriya sebo wagiye kuvuga niba umuntu umukoranye mu kabana mu buzima busanzwe yego. Ese ko atabivuze Yongwe agihari kuki atavuze nabi Yongwe agihari? Yego rero buriya nibyo njya mbwira abantu niyo umuntu mwakorana mugakorana nabi ntabwo amahirwe ubonye ari ayo kumukorera munoza kumuvuga mu byago arimo. Yego rero njye gutera hano nshima Imana ko ntajya njya mu bikorwa ibi nk'ibyo ngibyo ndabyo kuvuga ngo nakorere umuntu kuko niba njye ahantu henshi nkunda gukora mu nzego z'ubuyobozi. Yego ngotekereza ngiye aho nkajya kuvuga ibintu ntanazi njyamana ibintu by'isengero simbizi sibyo njya kuri iyo Yongwe TV barandokirise bambaye amafaranga sibyo. Yego na mu bakozi aho nakorera abo bakozi nakoraga njye nari mfite aho mpurira n'amafaranga. Yego kunyumvishaho ko nta mafaranga mu kigo cyarimo ntare marketing manager nz'amasoko yaje n'uburyo amafaranga abonekagamo nibyo nzi. Yego sibyo kandi abantu nanone babisobanukirwa njye ntabwo navuye muri Yongwe TV sibyo. Yego ndi muri Yongwe TV kuko njye ndi marketing manager w'igitangazamakuru cya Yongwe TV mu gihe ntarasezera ngo nze mvuge ngo navuye cye mwambonye ku yindi televiziyo y'indi radiyo nagiye gukora kuyobora sibyo. Ndacyari umukozi wa Yongwe TV kandi ikindi kuba nkora ntahora bazabaze akazi ka marketing gakorwa gute njye mfite izindi business sibyo. Mfite izindi business zanjye nanjye mba ngomba kureberera kandi no na Yongwe agihari ntabwo nakoraga amasaha 28 kuri 28. Yego niba inshingano zanjye nzikora umuntu akajya kuvuga ubushize uwo Seba se wavuze ngo najyanye ibikoresho bya Yongwe TV ngo wibye kamera uragenda ati wa mukozi witwa Mani ese iyo umuntu yibye kamera bigenda gute? Iyo umuntu yibye kamera ari umukozi ubwo urumva yihembye hari ukujya muri RIB kuba bamure nakwihemba sibyo nakwihemba umushahara nagombwaga barawumpaga. Yego kandi sinzi niba no muri Yongwe TV hari uwaba yarabivuzeho wenda ibyo byo atari umuntu wagiye uriya yishakiraga hiti biramureba sibyo. Yego ariko ngiye nta kibazo afite na Yongwe nta n'ikibazo afite na Yongwe TV nta n'icyo nzagirana na Yongwe na Yongwe TV ntacyo tuzagirana dore ko yanaguye kuri Yongwe TV agahita afungura cano ubwo niba arashaka kunzamukiraho ndakuvuga ngo natwaye kamera hari inzego uwatwaye igikoresho cya televiziyo ni ikintu kigali. Ibyo ngibyo ni amagambo kandi icyo nshimira Imana ni uko yatashye. Yego nta nubwo nabashije kuza kumwakira ngira ngo abenshi muri bo twaravuganye nayo ndi Tanzania
nejo sinabashije kuza araka business kandi nkora nayo ndi ipakuruza. Ariko Yongwe TV irahari kandi irakomeye. Na Apotre Yongwe arahari kandi ari mu mavuta. Na mana arahari ni marketing mana. Wa Yongwe TV. Wa Yongwe TV. Reka mukwihere. Hari umunyamakuru witwa Patrick. Patrick nowe. Aha, remewe. Yo nitwa Patrick the entertainer niko nitwumva ikibazo. Entertainer meze ute? Namahoro. Buriya rero uremewe. Ariko iyo teme ninde wayizanye ni Claude. Ni Claude dore n'uwo ni uzana utuntu two. Niwe wabataye byose umuntu wese ari muri sisteme uremewe. Urumva ko kababayemo virus. Ubundi Claude niwe wazanye uremewe n'Imana ifite PS. Urumva ni muzima cyane nawe aremewe. Ikibazo cyanjye. Narimubajije ni nyuma yuko wavuzwe mu gufungisha Yongwe. Akaba yafunguwe. Wabyakiriye gute? Niko guhita mbwira atari ku mugabo witwa Mani niwe wagendaga kwirakwiza icyo gihuha, reka tumuvugishe. Ubwo nagira ngo nemeze se koko nibyo koko uracyabihamya. Uracyabihamya aravuga ati ngera mesanse 35 gimageragere kumuza. Claude aravuga. Claude aravuga ati nashyize mesanse 35 ngamageragere kumuzana narafungishije umuntu koko ibyo nabikora. Ese si igikorwa cyiza yakoze? Yego. Ahubwo nyine yarimo avuga ati izi nkuru wazikuraga ukwiye kumusaba ngo imbabazi rwose waramubeshye. Koroni ko bimeze ngomba kugusaba imbabazi ra? Ntabwo nashaka kunteranya na Claude. Nawe washaka kumuzamukiraho? Claude se sha turazamukana ko tunaturanye. Washaka kumuzamukiraho se muri social media? Amani twakoze ikiganiro. Ubuzi umuntu ashaka kuzamuka muri social media? Eh. Bagenda gatera mbirasi buye cyangwa panda gare. Batakwandikaho ibinyamakuru byose wanga. Gusa icyo njye navuze icyo gihe. Ni ubusesenguzi nakoze kandi sinjye njyene wabukoraga. Claude yari hari igihe cyawe ajyana ikibazo na Yongwe. Yavuze imwe mu kimubazo. Sibyo. Claude arongera agaruka muri mudu we na Yongwe. Sibyo. Yego. Ngera nagenderaga ese niba Yongwe nta muntu wamureze bigaragara muri libo. Yego. Aya makuru yavaga he? Sibyo. Ariko mu bamureze nta zina ryitwa Claude ryarimo niyo nzima naryarimo. Ubuse muri aka kanya ugiye ukavuga ngo Mani zirambari gupakuruza nta azikuye muri azikuye wenda tuvuge mu kimunyeshyamba reka tubaruke. Sibyo. Kugira ngo wowe baza bakambwira ngo wowe ngo murakorana. Ngo murakorana niko Claude ambwiye. Akorana nande? Ngo ni nyashyamba murakorana. Ndavuze. Ni utanga. Umva. Ndavuze ni urwo rugero utanze. Tintera wa kameramani waraza gukubita ngo ibyo Amani wakoraga na gana yuko tifasi gakorana n'inge. Noneho n'ibindi. Ikintu navumbuye. Umuntu asigaye kwandikaho ikintu kibi ukahita ujya kumurega. Wari ubizi? Gute se? Kandi wabivuze. Ni imbere y'Imana. Ahubwo ibyo bintu mubikosore. Mubikosore ngeje bundi uhariye nabyiyumviye. Ukuri ugasanga umuntu avuze nk'iki akwanditseho nk'ikintu. Sikiri mu kiganiro uri kumva mu kiganiro nk'ubinye imba uri muri apakurura ngo umuntu akavuga ngo ngo nazikuye mu nyeshyamba kandi ziba zaturutse n'ese ntidukura imbaho za Kongo na Tanzania. Bakoze titre se ngo wari umukozi wa Yongwe TV ese asigakorana n'inyeshyamba agashyiraho ikibazo. Reka nkubwize ukuri. Wabyumvise? Nzi neza ko muri mwese iki kibuga mukijemo mukisangamo ndi n'umusazi kubarenza. Nahita mbakubita muri gurupe y'ihene mbi. Umva. Ukijemo ryari? Rero abapasiteri wabise ngo ni ihene mbi, none bigiye kurangira nawe ukorana n'inyeshyamba. Ihene mbi? Reka nkubwire Pastor Koro. Ari groupe yitwa INMB.
Iyo groupe ntabwo nize. Sinza nayimenye. Oyo ndi kuvuga. Kwa kundi kwa kundi abara abantu bagakongo sibyo. Kabana abantu bagirana gakongo katari keza. Ariko ihene mbise ntikosoka. Hanyuma tugikomeje bwana Amani. Apotre Yongwe aburana ifunga n'ifungurwa mu rukiko rw'ibanze rwa Gasabo kibagabaga yasabye ko abakozi ba Yongwe TV mugenda mukishyura witwa Bugingo Faterine w'ingororo 2050 kuki mutabikoze uyu munsi wa none baka business n'umuntu ari muyifite koro ibintu ngiye kukubwira n'ubikata mu kiganiro eh simbikata n'ubigira ngo mbikate ndabikata tuzaserera oya ntabyo nkata. None se koro wowe ubwa uri kubaza icyo kibazo? Yego. Sinakwitumiye kuri Bugingo. Akubwira ngo uzabwire Bugingo aze tuvugane. Yaraje. None se yewe kuzi. Oya buretse, sibyo? Telefone ya Yongwe, banze nyumve. Telefone ya Yongwe yari ifitwe n'ubugenzacyaha. Yego. Sibyo? Wowe narakubajije ati se uwo Bugingo barimo ubaza ikibazo cy'amafaranga akaba afite ikibazo cya ngo cyuko atapromotinzwe n'indirimbo itarakozwe. Ese ko studio ihari? Sibyo? Iyo ndirimbo ntiyaza nkayimukora se sindi umuproducer n'abandi se ntibahari baproducer ibyo bintu njye nawe ntitwabiganiriye kuri radio mucyo mwari mwamujyanye gukora iki kandi mwari mufite Yongwe TV na ya studio ya producer nawe uri producer yo bamujyanye kuri radio mucyo kuri radio mucyo kumu promoting se le muri studio ya radio mucyo gukora indirimbo gukora indirimbo ibintu bijyanye na Fateri ni nk'uko umuntu akora indirimbo kwa Bobo kwa Fazo ikarangizwa na Bobo sibyo ni nk'uko umuntu nesu nagumva indirimbo irimo jingo y'ama studio nkane ntago bibaho birashoboka niba uwo muntu tuvugane niba producer nemera ku rwego numva ko yamukorera neza sibyo aba producer turarutana tukaba twumva ko uri ku mucyo ari we muntu uri buzamure vibe buri muntu abazi style agendamo vibe the vibe kuki utayisigaranye ngo uyikoreshe kandi the vibe yari the vibe yeye nitwa Amani Atari ndumuyobozi kuri Yongwe TV marketing manager ngo yaravuze ati itangazamakuru ni sawa na The Vibe iteri imbere urumva uyu munsi wa none kuki The Vibe yasinziriye kandi wari marketing manager The Vibe yari mu biganza byawe The Vibe na Yongwe TV bihuriye ni ishami rya Yongwe TV ikiganiro cyo kuri Yongwe TV igitangaza bakuru kiba gifite program manager yego sibyo kikagira n'abandi bayobozi batandukanye yego numbaza ngo kuki okay nayo ngiye kuvuga mu publicity twamaze ariko reka wengere numbaza ngo kuki isoko urumva ritishyuye urikumva nzakubwira ko nagiye kurireba uwishyuza atagiyeyo sibyo akabazo kanyuma bwana Amani kuwa gatatu nibwo Poso Yongwe yavuye muri gereza cyangwa igororo rya Mageragere kugeza uyu munsi wari bwa musure mwari bwaganire nagusobanuye nibwo nageze mu Rwanda abanyamakuru baho ngo twaravuganye baze naboneka namuburiye umwanya aboneka sibyo Monica ku Rugero TV yego nabo ku ruhare ejo nibwo nageze mu Rwanda kandi napakuruje gusa twaravuganye n'abantu bagiyeyo kumva bakora kuri televiziyo yacu ariko ngo ushobora kuba ufite urugendo rujya Kayonza rw'iminsi itatu muri iyi minsi ufite urugendo rujya Kayonza rw'iminsi itatu urugendo rujya Kayonza rw'iminsi itatu vuba aha muri iyi minsi hagati y'uyu munsi cyangwa ejo cyangwa hejuru nta rugendo afite ntabwo ndabimenya hari umuntu wabwiye ngo ushakire imodoka yo gukodesha y'iminsi itatu hari uwabibwiye ngo nshake imodoka gukodesha iminsi itatu yarava buse nindi hari umuntu warayihamagaye madamu aravuga ngo namuhe ngo imodoka ngo yo gukodesha abazuyikeneye aravuga ngo ni manager wa Yongwe TV yitwa Amani na nimero ndayikoherereza ubu icekinge uyirebe urebe uwo muntu usigaye
ushobora kuzaba niba ari ukwiba nuba ari ukwezi koro kaka kwiyitirira none se koro ngira imodoka zingahe ndabizi se wowe kuva wambona sibyo ufite iriya ya no imodoka y'ingongomani ujye utwara niyo mzi erega nanjye mfite rava basi iyo nimero ndaza kuyiguha rero ukurikirana ibyayo akoreya n'umuntu uzase akodesha imodoka ntabwo muzi yahamagaye madamu arambwira ngo yongwe ngo amani ngo marage wa yongwe tv ngo harya amani ngo siwe marage ngo niwe marage wa yongwe tv ko umuntu yambwiye ngo arashaka imodoka none se naba mfite nanjye kampani ikodesha imodoka nkajya gushaka iyo ngo ngendamo urumva no ko ari abahigi basigaye bakwiyitirira abwo ndi manda za munka we usiko bujya kazina kaje urumva umuntu ashaka kumwizera mu imodoka akazajya kubaza kwa mani wa yongwe tv imodoka arenze uziko uziko ahantu nagiye kwa uriya ngira na business yo kuranguza imbaho oya we kwamba maze uzabizana amafaranga umva nyine ngo mbwire akantu kambayo nkako ngapi pre ibintu biragumamo yamamaza ejo umva nagiye muri konga umusibesho bundi muri muverituruwa oya uri kumva wari muri muverituruwa cyangwa wari muri farides nari umuturage mahezi nyine winjiriye bunagana winjiriye goma winjiriye ninjiriye goma Ngoma hari ahantu tujya kurangura imbaho nagezeho nsanga hari umuntu nawe ucuruza imbaho wo mu Rwanda noneho ngo nawe avuga ko ngo namutumye imbaho wazikuye mu gace k'inyeshyamba zirwanya leta ya Kongo cyangwa wazikuye mu Rwanda twebwe urumva aho baba bazikuye ntabwo tuba tubaza ahubwo twebwe duhurira igoma kuko bigeze utubwira uti nk'ubu urugero nshobora kuba nkura imbaho mu nyeshyamba bakavuga ngo yongwe amani yakuye imbaho mu nyeshyamba twebwe ahantu bakura imbaho hari abacuruzi yego bo baraza tugahurira igoma ndani muri city mu mujyi noneho twe tukabana baba bafite uko baturanguza natwe uremewe urumva rero umugana yagiye abantu bagenda biyitirira abandi we hanyuma amani kuri yongwe tv amani ariko yasabye imbabazi yasabye ngo amani arike Patrick ngo uremera ko wakoze icyangwa wakwirakwije amakuru y'ibihuha iyihe nkuruza uru yavuga ngo ukora afungishije yongwe mu mazina yanjye ntaze kugaragara mu rukiko mbese narakubeshye uremeza ko byari ukuri se koko na n'uyu munsi kereka niba wenda ibyo navugaga bidafite ishingiro nta shingiro nyine byari bifite urumva ko wavuze ibidafite ishingiro aravuze ngo yavuze ibidafite ishingiro aravuze ngo yavuze ibidafite ishingiro hanyuma urumva se yavuze ibidafite ishingiro rikavuze aravuze ngo none se narakubeshe oya avuze ngo yavuze ibidafite ishingiro uriya ni utwitsi urumva kato ya winda ntekereza ko ni inkuru nayo itari yoroshye ni inkuru urumva ndakubwiza ukuri ntabwo biba byoroshye habe na gatoya nyatashye ariko icyiza ni uko yasohotse warimo umubaza uti se mwaba mwaravuganye cyangwa waramusuye ese wowe umuntu ufite inshuti yanjye nashyizemo santimetero 5 waba warasuye bwana tujye i Kampala bwana umunyamakuru wa Family TV muraho neza muraho i Kampala mwasuza i Kampala muri mukeyo Kampala twasibye Burundi Kampala mwasibye Burundi kakati yesebo ntude mu binyamawurire bibiri yesebo ikinyamakuru cyitwa Ikaze TV Rwanda ni umuyoboro wa YouTube channel Ikaze TV Rwanda na X Nation yesebo hanyuma hari ibintu twifuza kukubaza twabonye bicaracara kuri family kuri Divine Family TV ikibazo rwose nditwe kubasubiza bwana munyamakuru dadi twabonye mu minsi yashize twari twabonye uwitwa Bishop Nyimeta Anastasi
yari yahawe urwandiko cyangwa se buzima gatozi bwo kuyobora itoro rya PCIU a Pentecoste ADPR mu Bugande. None twabonye kuri Divine Family TV uvuga yuko urubanza rwa ibintu biri rudubi byasubira rudubi kuwitwa Pastor Rugeri Nyange wamubende ni kiboga. Yes, no, muri Kasanda Mubende. Kasanda Mubende ko ashobora kuba yaratanze ikirego ahagarariye komite nyobozi y'itoro rya ADPR PCIU mu Bugande ndetse na Rwanyamuzira. Rwanyamuzira na Rugeri Nyange nibo barimo bararegana cyangwa se bararega Nyirimeta Anastase. Urakoze umunyamakuru Nyonzima Jean Claude kuva muri Kaze TV Ikaze Rwanda TV hanyuma urubanza rwari rumaze imyaka igeze muri itatu yego ahubwo Nyirimeta Anastase yarwinjiriyemo mu kurwinjiramo arwinjiramo tugira ngo ikibazo cy'itora ADPR kirarangiye yego kuko uburyo Nyirimeta Anastase Stasi yaje temo ntago yaje ku mpamvu nuko hari urwego urwo ari rwo rwose rw'igihugu cy'u Bugande rwari rumuhamagaye ahubwo nyuma y'uko uwo bita Karangwa John mwari munsi wari umuvugizi wungirije mu Rwanda yaje abantu bose biteze ko ariwe warangiza ibibazo bya ADPR Pentecoste Church hano Uganda PCIU bikamunanira aho yicaje komite z'abashumba n'aba Bwana Gitorero arabyirengagiza. Bwana munyamakuru wa Divine Family TV wigeze ari muri wigeze itambuka kuri Divine Family TV yavugaga ko Karangwa yabajijwe n'itoro rya PCIU mu Bugande ko yabatumwe n'umubyeyi witwa ADPR y'u Rwanda agaragaza ko nta mubyeyi wamutumye ko ahubwo we ahari nka Pastor Karangwa mu Bugande. Ibyo urabibona ute? Icyo ngicyo ni cyo kibazo gikomeye cyatumye Karangwa urugendo rwe rurangirira mu nzira yego kubera ko abanyetororo hano Uganda bose bakeneye amakuru aturuka ku mubyeyi ADPR Pentecoste y'u Rwanda noneho Karangwa akimara gusobanura yuko natorero umubyeyi wamutumiye agaragaza mu emosiyo nyinshi cyane ko afite igise cy'iri torero ndetse anavuga mu magambo akomeye yuko uwo bita Ndayizeye Isaie uburyo Karangwa akunda iri torero atabigezaho ndetse anagaragaza ko igihe iri torero ryari riri mu bibazo Karangwa John nawe yari afite ibibazo mu gihugu cy'u Rwanda kubera yuko imitungo yiwe yafatiriwe ndetse hakazamo no guhohoterwa n'amamodoka yiwe yari ari mu muhanda akabasha kugongwa nkana hanyuma ibyo rero byatumye abanyetorero bagira curiosité n'impungenge nyinshi cyane barabango ibi bintu rero ntago twamenya ibyo ari byo reka dukurikirane tumenye ikigenda mu maso hashize iminsi mikeya ADPR yagaragaje ibarura ihagarika Karangwa John abanyetorero barabaga bati uyu mugabo ko tumwiteze ko ariwe uzaza akarangiza ikibazo cyitwa Geoffrey Rwanyamuzira twabantu yinjiye mu itorero Geoffrey Rwanyamuzira uruhande rumwe agaragaza ko ari Karangwa wamara ububasha hanyuma kandi bikagaragara ko Geoffrey Rwanyamuzira yinjiye nk'uwo ari muhuje buri wese ndakumva cyane hanyuma byaje rero kurangira abanyetorero bavuze bati umugabo niba adakemuye ikibazo cya Geoffrey Rwanyamuzira nta kintu amaze hanyuma itorero ryari ryaragiye rica no mu bibazo by'amadeni atandukanye hanyuma Karangwa aza yibogamira ahubwo ashaka gukemura ibibazo byiwe kurusha uko yakemura ibibazo by'amadeni yari ari mu itorero niyo mpamvu wabonye Nyirimeta Anastase yinjiye muri ako kavuyo aho njyewe namuhamagaye ndamubwira Nyirimeta Anastase ikije ibibazo tubona muri iri torero Karangwa John kwize ko hari ikintu yakemura none mu minsi maze rirukanga mu bibazo by'iri torero ukuri narakumenye namenye ko ariwe fawunda ariko ntungurwa n'uko bakoresha amanama Karangwa akipurezanta nka fawunda
n'abandi bagenzi biwe bari mu URS bibaki presenta kabafounda baje guhangana na Geoffrey Rwanyamuzi wadufasha iki arambira ati ngira icyo nakora ndamubwira ngwino twandike ibaruwa ishobora gukompreninga nicyo ibaruwa wayandikiye nyandika rurimi rw'icyongereza nsaba URS biyuko yadufasha igakemura iki kibazo ikagaragaza founder akaba founder director akaba director n'ubwo byarangiye kuko URS igaragaje ko founder ari nyirimbeta Anastase naye icyo cyangwa kuvuga ni ikingiki ijambo founder fondasiyo y'inzu founder Fauna ni umuntu wagize inzozi warose inzozi wagize yerekwa atangiza icyo gikorwa ariko kandi ashobora kuba Mose Mose agasimburwa na Yosuwa byose birashoboka exactly mwe ndore rero ikibazo cyabayeho no kuvuga ngo fondasiyo y'itorero yagize ikibazo gikomeye kubera yuko iyo wubakiye ku musenyi yanze bikunze ibyo wubatse birago nyirimeta yubatse ibitorero abitangirana n'uwitwa Kabasa David utazwi utagaragara mu itorero utazigera naboneka n'ubu munsi iyo akeneye Kabasa David biba ngombwa ko bafungera ingasiyatire yiwe hanyuma harongera hashyirwamo uwitwa Geoffrey Bamurungi ntaro ya wiwe ntabwo agaragara hanyuma n'imbeto yagikoze kuri system yo kugira ngo igihe cyose ajye ategekana ategekana navuga ngo afate ibyemezo nkawe wenyine finali rero umutego mutindi urabizi ko usibukana guraho waje kumusibukana tujya mu URS bemeza Kabasa David na nyirimbeto nyirimbeto ashatse Kabasa David ngo amusayimingire kugira ngo abe hari ikintu cyose yakwaccessinga kuri ya account y'itorero aramubura mu kubura biba ngombwa ko URS itubwira ngo ibibazo byose bizarangizwa mu rukiko uyu munsi nyirimbeta yahise atangira kurwanya uru rubanza rwe rwararezwemo cyane ko nakarangwa yari yararurwanije ndetse abasha no kwigarurwa kuri powers of attorney yari yarahaye Rugero Nyange John arazihakana ariko ndashima Imana ko mu minsi ishize mu cyumweru gishize Karangwa yaje kugeraho abona ko nawe yamaze gutakara yemera powers of attorney yari yaratanze azihereza Rugero Nyange John Kayitesiri Lyose ndetse na Mbonyingabire Benjamin arazemera amaze kuzemera yemera ko bakwicara noneho urubanza rukagenda mu maso bakanarushyigikira ubwo bitangira uko nguko urubanza abanyetoro bahita batangira kurushyigikira ariko gakeya Karangwa John akaba yashakaga kugira ngo hahite hakorwa amatora mbere y'uko urubanza ruba Rugero Nyange aramubwira ati ntabwo twakora amatora bivuga ngo ubwo vurayisi isubira na Rugero Nyange ntabwo twakora amatora ngo dukora amatora hataramara gusa ibyemezo bya URS isore bya koti ni urukiko rwitwa majestic rukorera hano ku Buganda Road iruhande rwa SPS hanyuma ku itariki 19 rero nibwo urukiko rwanzuye ko urubanza ruva mu maperereza ndetse no mu magenzura rukinjira mu mizi urubanza barushaka ku itariki 29 z'ukwezi gutaha kwa kane aribwo urubanza ruzaba rwanzitse ruzatsinda uwo nguwo uzaba utsinze niwe uzafata imyanzuro y'urukiko cyane ko mu myaka 4 kuri 5 bamaze basiragira nta muntu n'umwe wari ufite ibyemezo by'urukiko akabazo k'amashyaka imyanzuro y'urukiko niyiza bafite hagende yicaze abanyetorero bitorere ubuyobozi bunogeye abanyetorero cyoro cyangwa se abaturage nibarangiza babujyane mu URS bakorere solution nibashaka banashyiraho constitution bavuge bati dushyizeho constitution nshyashya ya memorandum igiye kuyobora itorero kubera ko bamaze kubona ko fondasiyo ibyo bari barubatse byose byari byarubakiwe ku kinyoma ariyo mpamvu natangiye kuvuga ngo umutego mutindi ushibukana nyirawo ubwo rero numva ko ibintu byasubiye ibyo ubu twese duhanze amaso itariki 29 z'ukwezi kwa kane Bwana munyamakuru wa Divine Family TV imboni mu Bugande I Kampala uyu munsi wa none Rugero Nyange narwanya muzira Rugero Nyange ahanganye narwanya muzira cyangwa arwanya muzira nawe yayobotse Rugero Nyange
habayeho gusa nkaho aba bagabo bicarana ngo barebe ko hari uburyo bakemura ibi bibazo hanyuma basanga Geoffrey Rwanyamuzira hari ibirego bamurega ari ibirego bikomeye utarangiza uyu munsi. Ikirego cya mbere ni inyandiko mpimbano yakoresheje yinjira mu byangombwa by'itorero. Ikirego cya kabiri ni ukuritayarungisha abari abayobozi. Ikirego cya gatatu ni ukwandikaho abantu yuko ari maneko z'igihugu cy'u Rwanda baje gutata igihugu cy'Ubugande, ndetse hakaba hari n'itakano ryabo ryaraguzwe ubanzi bitoza abasirikare b'u Rwanda bo kugira ngo bahungabanye umutekano w'igihugu ukiraho ngaho. Rwanyamuzira ni ukuvuga ngo yagaragarizaga leta y'Uganda inzego z'umutekano za Uganda ko abanyarwanda bari mu itorero ADPR cyangwa se PCI Uganda ko ari bamaneye ku b'u Rwanda bityo ko batayobora itorero rya PCI mu Buganda. Uyu munsi wa none ndagira ngo ushyire umucyo. Bishop Nyirimeta Anastase yavuye mu itorero rya ADPR mu Bugande ashinga irindi torero. Umwavuze yuko ngo yatandukanye n'umugore wa mbere, nyuma yaho ngo aza gushaka umugore wa kabiri. Mbese barashaka kumwambura itorero ko nabonye ngo asaba miliyoni 120,176 ngo zarugoye itorero rya ADPR. Ni ukuvuga ngo Nyirimeta Anastase bigaragara ko we itorero ryari rimwiyambaje nk'umuntu wazaga kura urujijo biri hano Uganda nk'umubyeyi, kandi niba ikaze iri torero yakabaye irespectinga rogo yabo irimo ikoreshwa mu bintu by'amanyanga agize gute agiye atandukanye tuba tubona, none bikaba bigeze ku ndembero ivuga ngo rogo igurishwa miliyoni 170,000,000 kandi igurishwa n'umuntu utabifite uburenganzira, umuntu ufite imiziro, umuntu watenzwe utaricaye ku ntebe ngo igihe yahagara ikintu icyo ari cyo cyose akimare bamutengure wenda yongere abe umukristu, ahubwo akihumura akanatwara abanyetore akajya gukora irindi torero ryiwe, nyuma uyu munsi akaba ari we ugarutse agashaka kugurisha rogo y'itorero. So aho ngaho ntabwo ngewe mbumva, nta n'ubwo mbumva kimwe n'abantu bo mu itorero ku buryo bajya bagucumuga no mu Kinyarwanda ngo wazikubitira gusutama yazimara, urumva? So hari ibintu mba mbona umuntu yakabaye akubita ahereye ku murongo. Niyo mpamvu njya mvuga ngo nibareke excellence ayobore icyo gihugu cy'u Rwanda, ndabona hari ibintu bizajya bituyobera tukambuka tukaza kuregera rimwe. Bwana munyamakuru wa Divine Family TV uri mu gihugu cy'Ubugande mu mujyi wa Kampala, uyu munsi wa none Nyirimeta Anastase ku biganiro twabonye kuri Divine Family TV mu bucukumbuzi bwanyu, miliyoni 176,000 z'amagande, ni z'amagande ni z'amanyarwanda cyane amadolari? Ni z'amagande. Hanyuma Nyirimeta Anastase amaze guhabwa ubuzima gatozi na URSSB ya Uganda cyangwa se ikigo cy'igihugu cy'Ubugande gishinzwe registration mu miryango ya madini n'amatorero cyangwa se za ONG, Anastase yaba yaraberetse urwandiko yahawe n'itorero rya ADPR ishami ry'u Rwanda ruturutse kwa Reverend Pastor Ndayizeye Isaie. Ni ukuvuga ngo abivuga mu magambo ariko nigeze kumubwira ngo niba ibi bintu uri buvuga ari ukuri reka tujye mu itangazamakuru kuva uwo munsi ntabwo twongeye guhuza. Ntabwo twongeye guhuza, yahise atangira kurepera kure cyane kubera ko yabonye ko ukuri ngiye kugushyira hanze cyangwa se hari umukiri ugiye kumeneka. Izi miliyoni 176,000 Anastase Nyirimeta Bishop yazivugiye mu ruhame rw'abantu cyangwa se nibyo mwavuganye wowe ubwawe nk'umunyamakuru arakubwira ngo atabonye? Ntabwo aribyo twavuganye, ni inama iheruka kuba mu byumweru bibiri yari iyobowe n'uwitwa Mico Myiza Innocent. Mico Myiza harya ni pasiteri nawe?
ni pasteri ubu ngubu nyimeta Anastasi ya yashyizeho ngo abe akurikirana ibibazo by'itorero aho yari amaze kubona ko abonye iriya baruwa ivuga ko ari we founder nyimeta Anastasi yari yashyizeho mico myiza kugira ngo abari we ukurikirana kugira ngo abari we ubukurikirana iby'itora ariko nabwo haje kuvukamo ikibazo kuko ubakakanye tuvugana nyirimbota Anastasi avuga ko ari mu Bwongereza nyirimbota avuga ko ari mu Bwongereza avuga ko ari mu Bwongereza yari yababwiye yari yabahaye oya subiramo umva avuga ko ari mu Bwongereza subiramo Bishop nyirimbota Anastasi ubu tuvugana ari mu Bwongereza ubu tuvugana nyirimbota Anastasi Bishop nyirimbota Anastasi mu gihugu cy'Ubwongereza kandi mukagire intoro none se afite urugo hano i Kigali afite umudamu yasize mu Rwanda ya ibyo byose ntabwo twakinjira mu buzima bw'urugo rw'umuntu ku giti kiwe mu Bwongereza wowe iyo ubibona amaze igihe kingana iki avuye mu mujyi wa Kampala yerekeza mu Bwongereza nyirimbota Anastasi inama yari yakozwe kuwa kabiri w'icyumweru cyashize yari yakozwe kuwa kane w'icyumweru cyabanjirije ikindi iki reka nze ndeba amatariki amatariki inama yabereyeho inama yabaye inama no operasyon inama yari yabaye ku itariki eshanu yego z'ukwezi kwa gatatu ababwira yuko agomba kubatwara mu URSB kubaregisitaringa kugira ngo nk'abantu yashyizeho babayobora itorero bariyobore yamaze kubashyira mu byangombwa hanyuma arababwira ngo kuwa kabiri ku itariki cumi n'ebyiri kuwa kabiri ku itariki cumi n'ebyiri azaba yuriye indege yerekeza mu Bwongereza nibigera icyo gihe miliyoni ijana na mirongo irindwi n'esheshatu batarazimugeza mu biganza azaba yuriye indege ajya mu Bwongereza ntibazamushake ubwo ngubwo bazongera kuvugana yagarutse nk'ikintu kigaragara ko ari n'iterabwoba yari abashyizeho abereka yuko nibarangara ari buze kubacika akurira indege ajya mu Bwongereza ngo kubera ko umupasiteri wamusezeranije ngo yamuhaye invitation yo kujya gusura amatorero yabo ari muri kiriya gihugu cy'Ubwongereza ni umunyamerika ntabwo ari umwongereza kubibwira abantu bo muri za kiwanzi na za kiboga na za kasa yewe n'igihe wasabiye Anastasi umugeni n'igihe wamusaba mfata irembo na namusaba musaba muri dote no mu rusengero aho yasezeraniye hitwa mu itorero ryitwa ishyanga ryera rikorera i Masaka yego yari mu Rwanda n'iryo asengeramo ni pastor mbese n'iryo yakirijemo rero ntabwo wamusezeranyije ari umwongereza ni mbo na banyamerika ni umunyamerika nziti ni umunyamerika ariko kandi ntabwo Anastasi ari mu Bwongereza mu minsi yashize agiye hari umuntu wambwiye ko yamubonye ku kibuga cy'indege cya Dar es Salaam yego so urumva rero mu murimo w'imana abantu bakwiye kugira ukuri bakabwizanya niyo yavuga ati sinzaba mani mfite gahunda zanjye bwite ntawe ari kumuvuguruza atavuze mu Bwongereza ngo ajye kubabwira ngo mu Bwongereza niyo yababwira ati nzaba ndi i Kigali mu Rwanda byari kuba bihagije kuko ni hafite urugo rwiwe umudamu wari mu Rwanda ariko kandi icyo twende kuvuga none se ba pasiteri Rugero Nyange ni iki bashinja Anastasi ko atujuje ibisabwa muri dogitirine z'itorero rya ADPR urumva Rugero Nyange John niba
waracunze intangiriro ya Musatuzi aza muri ritorero yaje ari we ashyira imbere kuko nta gupfa kwinjira muri ritorero mu gihe karangwa yararishyize mu kiganza ntago nyirimetara stage ari kubona ahanaca ahubwo biba ngombwa ko twifashisha rugeri yanjye na ya komite imwe yaririyoboye mu gihe cy'ibibazo by'imipaka yari ifunze noneho abacyangwa bakiye biba ngombwa ko abanyetorero bose bavuga bati ubwo rugeri yanjye agiye hariya reka dukurikirane ariko abanyetorero bagomba batangira kwafektinga rugeri yanjye bavuga bati wayobotse umuntu ufite abagore babiri bakavuga ngo akoresha imbaraga za Illuminati ibintu byinshi cyane bagendaga bamushinja noneho rugeri yanjye bati bitewe n'uko hari ibintu byinshi abanyetorero bagushinja icya mbere kuba yarakoze divorce uyu munsi ntabwo ushobora kwigisha abantu kudakora divorce kandi warayikoze ikindi ntabwo wahagarika umunyetorero wakoze divorce kandi nawe uyoboye itorero ku isonga nkuru nawe ufite ubwo burwayi icyo ngicyo rero nicyo yapfuye na rugeri nyange ndetse twaje gukora n'inama dukoze inama rugeri rwanyamuzi nyirimbeta aravuga ngo ashingiye ku bantu bavuga yuko akoze divorce ntago ashobora kugira umuntu n'umwe ashyira mu byangombwa by'itorero ngo kubera yuko ngo bahita bamuhirika nubwo twamubwiye tutisawa ubwo nta kintu na kimwe ukeneye ku bibazo by'itorero reka dusigare turindiriye ibyemezo by'urukiko rero ibyemezo by'urukiko ubu twese nibyo duhanze amaso mwese nibyo muhanze amaso uyu munsi wa none Karangwa John Pasiteri yababwiye yuko imodoka ze ngo bazigonze imitungo ye ngo irafatirwa ababwira yuko ari bande bagonze imodoka ziwe avuga yuko ari akagambane k'itoro rya FPR se cyangwa ni akagambane gakorerwa mu Rwanda gakorwa n'abakristo b'itoro n'abapastoro bo muri ADPR mu Rwanda cyangwa se n'abandi It depends. Bijyanye n'ibibazo Karangwa n'abo Karangwa yari afitanye nabo ibibazo niba ari ADPR niba ari government y'u Rwanda niba ari abantu ku giti cyabo ariko yavuze yuko ari akagambane kamukoreye ibyo bintu ubwo ntiyabashaka guharabika inzego z'ubuyobozi bw'u Rwanda yitwikiriye umutaka wo kuza kuyobora ADPR mu Bugande ntabwo mbizi kubera ko Karangwa amuherukaga ari umuvugizi wungirije mu itorero rya ADPR nza kongera kumwumva mu makuru bavuga yuko afunzwe hanyuma kandi nza kongera kumubona barahagaritswe ahita hinjira ndayizeye Isaya so rero birashoboka ko muri izo nzira zose harimo abantu baba barakoze icyo kintu yego hanyuma tuvuye kuri Karangwa tugaruke kuri ADPR y'u Rwanda ADPR y'u Rwanda umuvugizi w'itoro rya ADPR mu Rwanda ndetse no ku isi yose bwana Dr. Ndayizeye Isaie nk'umuvugizi mukuru w'itoro rya ADPR akaba umuyobozi waryo mu Rwanda no hanze wa Pentecoste mu Rwanda no hanze babivuga iki babikora iki ntacyo babikoraho kugira ngo itorero PCIU mu Bugande cyane ko yari yarafunguwe kubwa pastoro kubwa Reverend Pastoro Sibomana Jean ndetse na Pastoro Tom Rwagasana uyu munsi wakatiwe ari muri gereza ya Mageragere mu igoro rya Mageragere mu boko ataraye bari baranihaye n'amatitire y'ubu bishopu itoro rya ADPR nyuma baricara baravuga bati ntabwo dushaka titire ya bishopu muri ADPR uyu munsi wa none ku itoro rya ADPR ariyo ryafunguye PCIU mu Bugande uyu munsi wa none ubuyobozi buri uyu munsi mu Rwanda ni iki burimo burakora mu Bugande ni iki babizeza cyangwa se bapasiteri Rugeri Nyange kuki badahaguruka ngo bazi Kigali ku Gisozi kuri Dove Hotel aho ubuyobozi bw'itoro rya ADPR bukora I Kigali kuri Dove ngo bazi bashaka abayobozi bababwire ibibazo bahuye nabyo aho kugira ngo bazenguruke muri izo struggles zose
Nyakubahwa Reverend Niyonzima Jean Claude, umuyobozi w'igitangazamakuru Ikaze Rwanda TV, nagira ngo nkubwire yuko izi struggle aba bagabo rero barazizengurukamo mu kwezi kwa karindwi, itariki 15/2022 na kabiri. Ni ukuvuga ngo uwo bita Mbonyingabire Benjamin na Rugerinyange John baje muri icyo gihugu cy'u Rwanda, baje muri icyo gihugu cy'u Rwanda nanjye nari ngirimo, hanyuma baza bafite gahunda yo kuza kwereka raporo uwo bita Ndayizeye Isayi. Babashije kumuhamagara bageza mu gihugu cy'u Rwanda, kubera ko igihe cyose hakoreshejwe nimero ya hano Uganda ihamagara umuvugizi w'itorero ADEPR mu Rwanda ntabwo yayifataga. Noneho biba ngombwa ko afata nimero yo mu Rwanda, baramwisobanura bamubwira yuko bari Nyabugogo, bakeneye kuza kumuha raporo y'imyaka iciye muri itatu bamaze bariho batereranwa cyangwa se basitaraguringa mu bibazo by'iri torero rya ADEPR PCIU. Ijambo umuvugizi w'itorero yabashubije, yarababwiye ngo ntago turakenera kuba twakwinjira mu bibazo by'itorero ADEPR mu gihugu cy'Ubugande, nituramuka tubakeneye tuzabahamagara. Ndabyibuka uwo munsi twari muri Nyabugogo aho ngaho muri gare, bihita biba ngombwa yuko aba bagabo bavuga bati rero ikigaragara uyu mugabo niba twaramuhamagaye tukamubwira yuko tuje, twaba tugeze aha Nyabugogo tukamuhamagara dushaka kumubaza kumusaba appointment, akaba atubwiye yuko niba dukenera bazaduhamagara. Reka twitahire. Nibwo ndababwiye ndababwira rero buriya nta mpamvu n'imwe yo kugira ngo mutahe gutyo, kandi hari umuntu wabahaye inyandiko, nubwo yaba uyu munsi atakiri umuyobozi ariko yabaye inyandiko akiri umuyobozi muri iri torero rya ADEPR. Ndumva ibyo aribyo byose mwamuhamagara mugahura nawe mukaganira. Urahabona hariya muri paka aho hajyaga hari shitingi cyangwa se ihema ry'umweru abantu babishyirizaga ibintu bya COVID. Nyabugogo kumwe ndahabona hafi y'imodoka za Volcano aho zihagarara, ndahabona Volcano. Yes, exactly. Naho ngaho muri iyo tundubare niho twicaye, twicarana n'uwo bita Karangwa John amasaha ageze nko mu isaha imwe n'igice, bamuganirira ibibazo baciyemo, nubwo abasubiramo utubazo twiwe. Karangwa John cyangwa Anastase? Karangwa John, Karangwa John niwe twahuye muri uwo mugoroba. Muri iyi minsi itambutse? Muri iyi minsi ishize? Mu kwezi kwa karindwi, itariki 15/2022. Na kabiri? Yes. Mbere y'umwaka y'ubu nyirime Anastase yazemo, kuko Karangwa John twahuye mu kwa karindwi, aza mu kwezi kwa kabiri. Yego. Aza hano Bugande mu kwezi kwa kabiri. So noneho Karangwa John abasha kubabwira ati rero muramenye ntimuzahamagare uwo bita Ntakirutimana Theonest, nari nicaranye nabo turi batatu, arababwira ati ntimuzahamagare uwo bita Ntakirutimana Theonest, kubera ko Ntakirutimana Theonest nimumuhamagara muzaba mwiteje ibibazo, kubera ko ari umwe mu bantu birukanywe n'igihugu cy'Ubugande cyangwa se badipotinzwe kubw'ibyaha bagiye bakorera muri icyo gihugu. Rero reka nitegure nzaze kandi nzaza ibibazo byanyu mbikemure mbirangize, urumva? So bivuga ngo abagabo kuba batarayobotse Isayi cyangwa se ngo babe baraje kubwira Isayi ibibazo byiwe, ni icyo kibazo cyabaye. Ariko uyu munsi aho uwo bita Nyirimeta Anastase aziye, akababwira yuko yerekanye amafoto y'imodoka yari ya ADEPR Uganda, arayerekana, yerekana ko ngo ari ikimenyetso cy'uko yageze kuri Dove Hotel, yerekana yewe na n'ifoto
yafotoye umuryango wa senior pastor wa ADEPR Ndayizeye Isaie atwereka ko ku muryango we handitseho ngo ni senior pastor. Ibyo nk'ibimenyetso bigaragaza yuko yabonanye na Isaie. Aho ngaho rero niho natangiye kumuzuriramo igituri cyangwa se ikinyoma. Ndamubwira ngo ntabwo kutwereka ko ku muryango wa Isaie handitseho senior pastor, ariko kitwereka yuko wavuganye na Isaie. Niba mwaravuganye ndifuza ko uhagara hano kuri kamera hanyuma ngutereho kamera tuvugane. Umugabo mbona arabitinye cyane kuva umunsi ahita atangira kungendera kure. N'ubu ngubu iyo ageze hano Uganda abacunganwa n'aho ndi kugira ngo tamufate ifoto. Bwana Dadi umunyamakuru wa Divine Family TV, uyu munsi wa none Reverend Pastor Ndayizeye Isaie ni umuyobozi mukuru w'itorero rya ADEPR mu Rwanda ndetse ni na za Pentecoste mu Bubiligi no handi mu Faransa. ADEPR ubundi ijambo eri ni mu Rwanda. PCIU nyine iyo mpamvu mvuga eri bisobanura mu Rwanda. Noneho PCIU yo urumva ni Ubugande. Yes, ubwo ni ADEPR y'u Rwanda ikorera mu Bugande. Hari n'iri mu Bubiligi no mu Bufaransa ziriyo bagiye baduhamagara batubaza batese ko twumva bavuga ADEPR mu Rwanda gusa kuki batavuga twebwe tuba hanze mu Burayi. Za guhamagara nigeze mpamagara umuvugizi wa ADEPR bwana Reverend Pastor Ndayizeye Isaie turavugana navuga ati ADEPR buri yiba mu Rwanda gusa ati hanze ni atahandi ni Pentecoste. Hanyuma uyu munsi twakibaza tuti Nastazi nyirimeta kuki atafasha urwandiko ngo aruhereze abari babifitiye ububasha. We yihitiremo avuga ati rero mbabwiza ukuri nshingiye ko mu mavuta mfite amavuta nahawe n'Imana nk'umuvugizi w'itoro rya ADEPR rya PCIU mu Bugande nshingiye ko njyewe inshingano zanjye na doctrine y'uyu munsi ya ADEPR idahwabanye n'imyemerere yanjye nifite uyu munsi. Kuki atafasha ba rugera inyange ngo bicare ababwire ngo abategeke? Ahubwo ati rero sasa URSB yahamagaye njyewe ntihamagaye mwebwe. None rero icyo basaba ni iki ngiki? Hanyuma dore ibyangombwa ngibi, hanyuma mukore inama, mutegure inama mu nyamategeko hafi, njyewe ngaragarize URSSB ko neguye nyuy'igihe, hanyuma ko mutoye undi muntu. Kubera iki ibyo bitakozwe bikaba birimo muri izo ngutana mu rukiko? Nyirimwe Tarastazi yari afite inzara nyinshi cyane y'amafaranga kurusha uko ibibazo by'itorero byakemuka. Yego. Aho rero nta muntu n'umwe yari yizeraga, yari ameze niba namwita Yuda Iskariyoti kuri Yesu ngo ku bwa Yesu. Ntabwo nasobanukirwa, ntabwo nabasha kubona uburyo mbisobanura kuko umuntu wese yaramwikangaga. Yaramwikangaga kandi buriya nta muntu usiga ikimurimo, ahubwo asiga ikimwirukankana. Nimeta impamvu yikangaga buri muntu uwo ari we wese. We yaravugaga yuko yari yaravuganye n'Imana imubwira ko izamusubiza itorero ry'iwe, ariko kubera irari ry'umubiri birangira avuye mu byizerwa akora divorce bibe nuko icyo yari yaravuganye n'Imana gisohora. Rero yararangije gukora divorce kandi itorero ryemera. Noneho Imana imwereka ko yari yaravuze nk'Imana isohoza ibintu yaramaze kuva mu byizere. Yego. Hanyuma ikindi kintu nakubaza, wigeze utangaza ko nyirimeta Anastasi Bishop cyangwa se pasiteri titre yiwe y'uyu munsi wa none ni Bishop, bantamvura idahita baramwimitse ku Bishop? Nibyo. Icyo nabaza, wigeze uvuga ko ngo yajyaga ku nyanja gutaburura, ngo yajyaga mu ngo z'abantu agatabura, niba ari n'ibiki, niba ni inzoka, ni ibiki ngo no kumaza ngo akajya ku mahembe? Na mahembe yataburuga amahembe mu ngo z'abantu. Na mahembe rwose hari ukuntu ngo babaga bafite amahembe y'ihene. Yego. Amahembe y'ihene bakayashyira mu ikote, mu kuboko kw'ikote.
yambaye isuti noneho urabona umuntu ngo igihe cyose uba utambukana n'umuntu akaboko yagahinye gutya ikintu kiri mu ikote n'igitakara ubwo ni mu mufuka w'ikote w'imbere oya ntabwo ari mu mufuka w'ikote ni mu kuboko kw'ikote mukwaha mukwaha urabona ikote ko ari ikote riba rigera ku kiganza yego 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 gashobora kuba njyewe ukuntu mu buryo muri sisiyeri bw'abo bantu bakoresha ibyo bintu gashobora kuba kari na hano mu nkokora cyangwa se hano ku murundi w'ukuboko yego noneho bagacukura akabereka ahantu bacukura yabereka ahantu bacukura akajyamo nyine akajyamo nk'umuntu uri urandazamo ibintu ya mahembe kandi nta hembe babonagamo bakagira gutya bakaribona aho ngaho agahita arivanayo ati dore ngiki ikintu cyari kibamaze urumva rero ibyo ngibyo ibyo ngibyo bikunze gukora ku banyagihugu b'ino aha ngaha ubiberetse baracanganyukirwa ariko ntabwo wabizana mu banyarwanda nibyo ubushize ndakubwira ngo ntabwo minyone ibyo baravuga yaje gukura imbaraga ino aha ngaha bazazizana mu banyarwanda nta munyarwanda wasengera ngo agwe urumva kuko ni abantu bazi icyo bariyo na abagande ni emoshoni uburi usengera n'umuntu muri yaranze kumva mu yindi yanjye barahirima bapfa kuba bari mu cyatero rero nyirimbita Anastase yabizanye mu bapatekote abivanye mu bapatekote barizi ko abanyarwanda bo baracukumbura bakavuga bati ihembe itari nk'igitaka kandi yanjye naho abanyetero bavuga yuko ari bimwe mu byamuhagaritse kuko ngo yifotoje agaragaza amafoto ari ku nyanja noneho agaragara ngo yiziritse n'inzoka agaragara yambaye ubwo ntibamubeshyeraga kweri ntibamubeshyeraga ayo makuru jyewe nyumva ubu ngubu kubera ko burya umuntu yagurutse cyangwa se iyo ateye ibuye mu gihuru ahita amenya ko harimo ibishwi n'inuma urumva rero nyirimbeka ajya aha ngaha bavuze ko mu bintu byamuhagaritse cya mbere ari ifoto y'uko yagaragaye yambaye inzoka nka furari urumva ku nyanja yari yambaye furari y'inzoka hanyuma kandi umugore wiwe uri abatandukanye mu nama kubera ko yari umudiyakoni mu itorero mukuru arangije arabihamya aravuga ati umugabo wanjye ni kitufu koko ni umuhanuzi ariko ibintu ahanura ntabwo biva ku mana kitufu abatabyumvamo kuvuga ngo ni ukuri koko ni ukuri rwose ibintu ahanura ntabwo biva ku mana afite izindi mbaraga akoresha ari nabyo bintu bisa nkaho bigaragara ko ariho rwanditse umuriro waka baratandukana yego uyu munsi wa none birashoboka ko nyiri meta yari umu ADPR ari pantekosite ari umupantekosite ahubwo si ukumurwanya bagize bakavuga bati reka turwanye uyu mugabo tumurwanye arimo umwuka wera w'imana imana iramukoresha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ubwo si ugushaka kumurwanya bakaba barashatse kugira ngo bamuhirike iyo umuntu akurwanije wirinda kumuha ibimenyetso bishyigikira intambara zamuye yego rero twabyemera ko bamurwanya ariko nawe iyo akoze iryo kosa ushobora kwibaza iyo nzoka n'imwe witeka imana yabwiye mose ngo ayimanike abisirayeli nibajya bayirebaho bazajya bahumanuka cyangwa bazajya bakira amaso cyangwa bazajya bakira impiswi n'ibindi birwara byariho muri icyo gihe rero hari igihe ureba umuntu ukavuga uti nk'ubu ngubu urabona azanye akantu ko gukanga abantu bari mu Bwongereza ubu aka ngaka gashobora kuzahitinga kagatuma abantu bose bahita bamuca amazi urumva nawe ubwiwe mu Bwongereza ngo uragiye mu Bwongereza kamera
Ibyo byose bwo yaturiraga ibyo yagira ngo yaturiye ibyiza kugira ngo yihanurire ibyiza dahajya hanurira abandi yagira ngo yihanurire mu Bwongereza. Kuko njye umuntu yarambwiye ejo bundi ngo yamubonye ku kibuga cy'indege i Dar es Salaam mu minsi yatambutse. Nange makuru baca umugani mu Kinyarwanda ngo ubundabunda abonwa n'uhagaze. Uyu munsi wa none bwana Reverend Pasteur Rugeri Nyange John ninde? John. Nawe yitwa John? Nawe yitwa Reverend Pasteur John Rugeri Nyange. Bibaye byiza ukamudushakira akatuvugisha nawe byadufasha kugira ngo twumve impande zombi. Tumaze kumva ko Stars cyatumye batamwemera ariko ngo yizinga zigiyeho inzoka ku mazi ibyo ngibyo niba umugore we wa mbere yarabihamije kuko mu nama y'abashumba ba DPR Bugande ariko twibwira yuko bashobora no kumubeshyera kuko buriya iyo umuntu ari muntu uzi afite abakirana nabo umwaranesha undi akaneshwa buriya ntiyabuza abashatse kumugerekaho urusyo ngo bamubekere bamwangishe abakristo biwe ikindi kuba taburura ngo akoresheje amahembe icyo bakakimwangira ikindi kuba yaradivorushije n'umudamu we agashaka kuwa kabiri ngo kuba ataba muri doctrine ibyo bitemewe kandi nibyo koko ibyo birumvikana hari amatorero amwe atemera divorce hari abayemera hari n'abatayemera kuba na Stars rero yemera divorce akaba yaranayikoze akanashaka ubwa kabiri bivuze yuko inyigisho ziwe atabuza abantu kudivorusa bari butandukane kandi doctrine ya DPR ritemera divorce. Hanyuma uyu munsi wa none Rwanyamuzira ni umuntu wahawe urwandiko na Karangwa John. Narabashije kumbwira uti watubonera umuntu witwa John Rugeri Nyange. Yego, kuko ubu tuvugana ku binyamakuru bibiri ntabwo ari Kaze TV Rwanda gusa. So Rugeri Nyange John nawe aragukurikiye reka tumwakire ku murongo. Urakoze. Ezra ni John Rugeri Nyange hano uri ku murongo w'ibinyamakuru bitandukanye bakeneye kuvugana nawe. Urabumva? Ndakumva. Bwana uramwumva? Yego ndamwumvise reka mubaze. Okay, nego wamubaze. Bwana Reverend umukozi w'Imana Rugeri Nyange John turagusuhuje mu izina rya Yesu. Jyewe nitwa Pastor Claude Niyonzima ariko kandi nkaba mfite igitangazamakuru cya YouTube channel gikurikirwa n'abantu benshi gifite abantu bagikurikira barenga 100,000 ku isi. Hari n'ikindi cyitwa X Nation cy'itangazamakuru cyo mu Rwanda cyo turi kumwe gikurikirwa n'abantu barenga 200,000 na ku isi. Bwana Dadi nawe waba washyizeho Divine Family? Divine Family TV nayo iriho. Icyo nenda kubaza rero umushumba Rugeri Nyange John itoro rya ADPR uyu munsi wa none rimaze imyaka igeze muri 5 cyangwa serenze 5 mu Bugande. Itoro rya ADPR gitangira wakoraga akazi ki wari ufite uwuhe mwanya mu itoro rya ADPR bwana Rugeri Nyange? Gicumbi yo mu Rwanda se? Gicumbi. Gicumbi yego twabivuze. Yego. Mu karere ka Mubende cyangwa se muri district ya Mubende. Mubende ndahazi. Yego, iyo ngiyo. Yego. Mu mwaka wa 2019. Abana begereyo uri hafi y'abana. Yego. Yego. Ni nako ikaba tujyanye n'itangira
ibyo twaro ryacu ya DPR. Yego. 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 Tutagiye kure nabyumvise tura abagukurikiye ibyo byose baraza ku mu Bugande uyu mwajyaga uvugana na Divine Family ariko uyu munsi wa none habonetse ibindi bitangaza makuru biyunganira biri hejuru yayo isi yose iragukurikiye abagande abumva ikinyarwanda bumva ururimi rw'ikinyarwanda bari mu Bugande nibwira yuko baragukurikirana bari bukurikirane kandi iki kigani kiri mu rareho tubari cyo tubanza iki kiganiro kiraza kuba kiriho isaha ya saa moya z'ijoro hagati ya saa moya na saa mbiri ikiganiro kiraba cyamaze kugeraho hanyuma icyo twenda kubaza Nastase Nyirimpeta tumuzi asohoka mu itoro rya ADPR mu Bugande nanjye ayo makuru ndayibuka cyane ndabizi narabibonye yimikwa n'irindi yimikwa n'abandi bantu badafite imyemerere y'itoro rya ADPR PCIU mu Bugande amaze gutandukana n'umudamu we uyu munsi wa none yashatse umudamu wa kabiri byemewe n'amategeko ya Repubulika y'u Rwanda asezerana mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro asezeranira mu itoro ryitwa Ishyanga Ryera hano mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro niki uyu munsi wa none tugiye kumva twumva ko URSB yamuhaye ubuzima gatozi bwa PCIU Uganda mwebwe uyu munsi wa none mubifata mute mu byakira mute mu myemerere ya ADPR cyangwa se PCIU Uganda mu byakira mute mu mufata mute yego tramuri kandi irango atangira kuyobora itoro rya ADPR muri Uganda twakwiye nuko muri ibyo bihe twari tumufite amakuru yego gukorera cyangwa se mu kindi twabanje gukoreramo twari tumufite amakuru amabwira bitatu yego ADPR yamaze kwinjira mu gihugu cya Uganda byabaye ngombwa ko bamugirira icyizere ati itoro rya ADPR ariko ukuntu itorero inaha muri Uganda ryubakiye bitandukanye hari no mu Rwanda simbizi yego byabaye ngombwa ko bashaka ibyangombwa ariko yemeza na Stase ari wowe ubikurikirana yego ibyangombwa na Stase yaraje afatanya n'umugabo bita ngira ngo Kabasa David yego twaramwumvise kwa ngombwa ko bajya muri URSB barejisitaringa itorero rya ADPR yego yemeza na Stase ndetse na Kabasa David kubona seretifika cyangwa satifiketi muri 2015 yego muri bibiri kugira ngo na 2016 yemeza na Stase yaje kugira ibibazo byo guhagarikwa mu itorero ryacu rya ADPR gukomezanya n'itorero rya Living Water Living Water muri ADPR yego yasigaye ikomeje gukomeza imirimo yayo nyuma muri bibiri na cumi n'icyenda byabaye ngombwa ko ubuyobozi bwari buhari buza kugira ibibazo byo gufungwa gufungwa koherezwa mu Rwanda turabyibuka bose abari basigaye byabaye ngombwa ko dukurikiza ibibazo by'itoro rya ADPR nibwo twaje kwinjira mu nzego za mbonageni zikaba ngombwa ko tugera ku rwego rwa URSB tugeze muri URSB byabaye ngombwa ko bigaragara ko itorero uburyo ryandikwa cyangwa se
Regista chingwa. Yego. Tangi story. Uganda wa Kongo no wajirirwa. Yego. Yego. Asikara cyangombwa ari founder. Oh, founder rero waje gukenerwa mu yo ari. Kuvuga ngo muri ubu buryo yajemo a founder ariko bitafite mu buyobozi buri yo yumu. Yego. Ewe ari tangije. Ngomba ko aza kugira ikibazo. Ara avamo ndakomeza. Yego. Ariko ibibazo biba ngombwa Yego. Ndabaza rero nti uyu munsi nyirimeta Anastasi ni iki gituma mutamwemera ngo ayobore itoro rya PCIU nk'umuntu wagize iyerekwa nka Vision Founder mu gihugu cy'u Bugande? Ni iyihe miziro mu mushinja muvuga muti ntabwo twayoborwa n'umuntu ufite imiziro iyi n'iyi? Yego. Ndanga gakiro ritoro mukiki. Yego. Cyangwa se ndibona cyane pure cyane iyo tujaje ubutumwa. Yego. Dufite ibiriza tugenderaho ritoro rya cyo cyateperi. Abantu twemera abantu bambara ubusa cyangwa se bambara nini. Yego. Ntabwo twemera abagore kabiri ngo niba bahabwa umwanya wo gukora umurimo w'Imana mu itorero cyangwa se umugabo ufite abagore babiri. Yego. Rero Anastasi yarenze ku rwego aza no gukora aza gukora ubutane ubutane ko nta kidahari. Yee, ni divorce gutanga. Rero umuntu wakoze divorce ntabwo itorero rya ADEPR ryemera ko ashobora kuririmba. Uretse no kuririmba umuyobozi ntabwo ryemera ko ari urugingo rw'igitorero. Yego. Nizo mpamvu. Hanyuma nkwibariza ikindi kibazo mushumba Reverend Rugera Inyange, uwitwa Karangwa John, Reverend Karangwa John, Bibiliya iravuga ngo udashoboye kuyobora urugo rwe ntiyayobora itorero ry'Imana. Karangwa John, itorero ry'Imana ryo mu Rwanda yararihemukiye ADEPR agera n'ahafungwa acibwa n'ihazabu n'ibiki byose kugeza uyu munsi wa none ntabwo ari inyangamugayo kuko yarakatiwe. Mumwizera mute kugira ngo abe yabayobora mu gihe n'ababwiye yuko adatumwe n'umubyeyi ADEPR y'u Rwanda? Niba adashobora kuba yayobora ADEPR mu Rwanda ngo bamugire icyizere bamuhe paruwasi abe yanayobora kandi yarabaye visi ku rwego rw'igihugu, kuki mwebwe muherahe mwamugirira icyizere yarakatiwe n'inkiko z'u Rwanda n'urukiko n'inkiko z'u Rwanda ko atari inyangamugayo? Murakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Kuvuga ngo ntabwo ari igitanga ubuyobozi. Ntabwo ari ubuyobozi. Kandi nakubwiye ko itorero ryacu rya ADEPR, Pentecostal Church International Uganda, PCIU, yego, ritagendera kuri cyane y'amabwiriza agenga itorero mu kiki. Yego. Itorero mu kiki ritemera natwe ntabwo tubyemera. Yego. Rero bakonde cy'itango ubuyobozi ariko cyacyo cyo kugira ngo ngo ubuyobozi bwubakwa bazareba umuto cyangwa se umuto umuntu afite. Yego. Umuto umuntu afite niba yujuje ubuziranenge bwo kuba umuyobozi kugira ngo icyo ni cyo kizarebwaho. Yego. Ariko natekereza ko aricyo kizagenderwaho. Imbuto z'umuntu
Yego ikindi kibazo nyiri meta Anastase yabasabye miliyoni 176,000 zo kugira ngo mwe mwakoresha rogo y'itoro rya Pentecoste ADPR kuko niyo rogo tubona uyu munsi wa none yaba yaratanze miliyoni zingahe kugira ngo ahabwe uburenganzira bwo kujya gufungura ADPR mu Bugande noneho ngabone abasabe ako kayabo k'amafaranga y'abagande Pasteur Rugeranyange Itorero PCIU ni kampani umuntu agenda akaregistaringa agatanga imigabane kubashaka bakamuha amafaranga cyangwa se ni impuza na association y'abantu bishyiramwe akavuga ngo umurimo w'Imana umuntu wese akitanga uko ashoboye ni gute itoro ry'Imana murigira kampani y'umuntu aho asaba amafaranga miliyoni 176,000 Akabazo kanyuma bwana Pastor Rugeranyange John ndagira ngo nkubaze uyu munsi wa none rwanya muzira no muntu washizweho na Karangwa John yaje mu Rwanda ari kumwe n'uwitwa Kavamahanga Rufosi w'umunyarwanda nawe yahoze ari umuvuga butuma mu itoro rya ADPR mu Rwanda nyuma za kujya mu Bugande Kavamahanga Rufosi nawe turabyibuka neza bazanye mu Rwanda barazwa kuri Dove Hotel hanyuma Karangwa John yari vice representant w'itoro rya ADPR mu Rwanda ahicemezo rwanyamuzira pasteur rwanyamuzira uyu munsi rero rwanyamuzira mumufata mute nk'umuntu wahawe uburenganzira n'itoro ry'u Rwanda Yego.
ubuyobozi bw'itorero rya ADPR umubyeyi ryaba ryarabaramiriye kuza kuyobora itorero rya Uganda baba barabishyiriye rero natwe abagenzi Uganda turi mu itorero ntabwo Rwanda tutatunguwe nta nubwo tumwemera mu gihe tutamwemera rero ntabwo itorero umubyeyi ishobora kutwemeza kugira ngo atube umuyobozi yego kandi kabazo igihe muzaba urukiko rwa Uganda rumaze kwemeza ko nyiri Metanastase ubuzima gatozi bukuweho bisaba ko aba registered mwitora ko mutsinze munateganya kuba mufite umuntu w'inararibonye mufite umuntu w'inyangamugayo mufite umuntu ufite ububyutse bwo kusubiza itoro ry'Imana mu gihugu cy'Ubugande PCIU Uganda uyu munsi wa none cyangwa se muzasaba ubuyobozi bukuru bw'itoro rya DPR mu Rwanda kuri Dove Hotel ku cyicaro gikuru babahereze umushumba uza kuba umuvugizi wa DPR wa PCIU mu Bugande muri umva bizagenda gute ni iki mwasaba ubuyobozi bw'itoro ry'u Rwanda bwa DPR mu gihe buzamumaze kubona uyo nsinzi ubutsinzi muri abasaba iki kuko iki kiganiro umuvugizi wa DPR ari bukibone ndabizi neza ndetse n'abashumba bo muri DPR b'abayobozi bamwe na bamwe turabizi neza ku Ikaze TV bayikurikirana umuze na PR wa DPR cyangwa se umuvugizi ushinzwe communication nawe aradukurikirana Anastase nyine meta muzahita mumukuzaho cyangwa se azaba member w'umusaza w'itorero cyangwa se muzahita mumukuzaho burundu oya n'ubundi ntabwo yarasanzwe ari ngo Anastase nyine meta yego ntabwo ebe tuzamukuzaho ahubwo n'ubundi ntahari n'ubundi ntahari ntabwo ari ko byaza kuba hari imyanzuro urubanza ruzaburanishwa ryari Ikaze TV Rwanda izaba yahateye amatako ahubwo se icyo gihe nyiri Metanastase izaba yavuye mu Bwongereza icyo gihe nyiri Metanastase izaba yavuye mu Bwongereza kwa makuru atugeraho atubwira ko yasize abwiye abashumba yuko kuwa kabiri azaba yuriye indege ijya mu gihugu cy'Ubwongereza ngo ambe tosho ngo kwa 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 ngo k
Bwana Pastoro Bwana Pastoro Rugerinyange John na Daddy umunyamakuru wa Divine Family TV mureka tubashimire ni uwe butumwa bwa nyuma Bwana Rugerinyange waha abakristo bitorero rya PCI Uganda bagukurikiranye ndetse n'abakurikiranye Divine Family TV Ikaze TV Rwanda na X Nation TV mu Rwanda Murakoze cyane ngo ubutumwa tuhaha abakristo bo mu itorero rya Adventist Uganda nuko bakwiriye gukomera bagashikama ku masezerano kandi bagakomeza kugendera no gusenga basengera itorero ry'Imana ndetse n'umurimo wayo kuko neza ko ibi byose tubifashwa n'amasengesho ndetse ikigezo bajya baduha kugira ngo inkunga yabo amasengesho n'ibitekerezo bizadufasha kugera kure bizadufasha kugera kure kandi ntibagifite gusaba itorero umubyeyi na cyane cyane ku bantu bakurikirana ibinyamakuru byanze bikunze bakagombye kudufasha yego mu nkunga y'igitekerezo bakazajya batubaha aho babonye bitageze neza bakazajya badufasha kuko nabyo birakenewe inkunga zabo baramutse babikoze byakera byiza Murakoze cyane reka tugushimire bwana Rugerinyange John umushumba w'itorero PCI reka tukwifurize amahirwe masa tuvuge tuti uwiteka azagutunga inkoni uzagirirwa icyizere n'abakristo ba PCI nk'imirimbanyi wahirimbaniye itorero nubwo wowe yenda utabisabye ariko twe turabigusabiye bitewe n'imboni y'umunyamakuru n'uburyo tuba twateze amatwi Sawa. Na ibi bintu biraza kurangira bite Anastasi bigitangira iyaza kubabwira ati nyamuneka dore ntabwo nyiri uwanjye ngo nigenge nimungenere mome agahamba nigendere mbahe igipapuro cyanyu hanyuma mwitoremo uwo mushaka ibintu byari gukunda cyangwa ntibyari gukunda byari nko kuba ari nko kuvuga ngo padiri yambara ishapure n'abakristo bose babategeka kugura amashapure so icyo ngicyo amakosa akomeye nyirimeta Anastasi yakoze reverandi ndakubwiza ukuri nta yandi nayo ngayo iyo nyirimeta Anastasi aza akababwira ati dore mbavanyemo akavuyo kabitiraga ko ari bo ba founder b'iri toro kuko bose baciye mu byanzu umwe atukwe undi ukwe imihanda ya Kampala bizi kwihurira muri myinshi umwe yaciye uko undi ukwe bajya guhurira aho bagomba guhurira ariko iyo afata icyemezo akavuga ngo jyewe icyo mbakore ni iki ngiki so kubw'ibyo ngibyo ndumva ubu munsi wa none dore mbakwashije ibyangombwa nimuze mbajyane mu URSB mbakore resolution ninjye mu bitabo by'itorero rwa Silas ari kuba zirangiye noneho bobo yarangiza akababwira ko akeneye miliyoni 26 ziwe kuko n'ubushize yari yabaciye 33 ku bwa Nakarangwa babasha kumwishyura miliyoni 10 ubwo ushaka kuraza kumbwira ngo wohereze banka statement na nimero de cheque yabikurijeho ayo mafaranga inshuro ebyiri bamwishyura miliyoni 36 bari bageze kuri miliyoni 10 hasigaye 26 iyo aza akababwira ati nimwumva akabalansi kanjye aba bagabo bari steady yuko bamubwira bati duhe akabanga cyangwa se igihe cy'umwaka tube turangije kukwishyura hanyuma twiga ubugitorero turihuza rigire rimwe icyo ngicyo cyakabaye cyararangiye itorero rimwe amahoro na nyirimpeta yicaye mu rugo iwe agafaranga kamusanga buri kwezi ariko iryo kosa bararikoze ubu uyu munsi Pasiteri Nyirimpeta Anastasi cyangwa Bishop agiye kurimba urwabonye nka wa muririmbyi wavuze ngo yemwe uko nagiye i Bugande dore uko namburiye ayiwe iyo niyo ndirimba agiye kuzaririmba Nyirimpeta Anastasi iyo ngiye
yatangiye kuyiririmba kubera ko jyewe ubwanjye tuvugana namuhaye ukwezi kumwe kuko ataba akivugwa mu ituro rya ADEPR-PCIU. Yes, ya mbwana dadireka dushimire abakunzi badukurikiranye ba Divine Family TV, X Nation TV, Ikaze TV Rwanda, tubabwire ngo bakomeze bakurikirane iki kiganiro, urahatubereye I Kampala muri Uganda gukurikirana amakuru ya gospel muri ADPR cyangwa se PCIU Uganda, uko bigenda bigenda, uzagenda uduha episode, hanyuma kugeza harya. Ndahari gatanu kuri gatanu, umuntu wese muzifuza. Inkuru za Pastor Mutesi na Pastor Claude ubu ngubu ubuzima yazigiye ku ruhande tugiye kuri ADPR PCIU. Pastor Mutesi, Pridasieni na Claude Niyonzima ndabona inkuru zigiye kujya zivangavangwa n'iza ADPR PCIU Uganda. Bwana Pastor, hari ikibazo umunyamakuru w'u Rwanda. Ndafitiye ibaro yaryo kabisa ahubwo kamera mu zerekezi bugande. Murakoze cyane, reka tuvuge abantu bakore subscribe kuri Divine Family TV bakande ahumukara hahinduke akazogera kuri Divine Family TV bageze gutyo bakande umukara bakanda handitse subscribe kuri Ikaze TV Rwanda hahinduke akazogera hanyuma baje kuri X Nation TV bakande ho bakore subscribe like na comment share basharinge anari hose uyitwa turi kumwe yitwa Pastor Daddy influencer wa Divine Family TV ikapara mu Bugande hanyuma Ikaze TV Rwanda Pastor Claude Niyonzima hanyuma X Nation Patrick entertainment kubwa X Nation turabashimiye mwese rabadukurikiranye umunsi kundi mukore subscribe mukore like na comment kandi bitekezo byanyu ni ingira kamaro ese umurimo w'Imana ibugande murabubona gute ese birakwiriye kwizina habara zari kubaho muri uyu murimo w'Imana muri ADPR ya Uganda Pentecost Peace ya Uganda birakwiriye cyangwa ntibikwiriye ADPR y'u Rwanda rero yo irabikora hiki nk'ubuyobozi bukuru umubyeyi w'ishami ry'u Rwanda rikuru tubabwire ngo giye mwari mukurikiranye wa report Niyonzima Claude murakoze cyane tubabwire ngo ciao ciao.